Ndabibutsa yuko uyu mwaka ari uwo gusenga, ndabibutsa yuko uyu mwaka ari uwo kubana n'Imana, kuko uyu mwaka harimo ibigoye ngo bigiye kugora umugenzi uwo ari we wese, harimo ibisharira bigiye gusharira umugenzi uwo ari we wese. Ibyo tubona byoroshye nibwo bigiye kuza byakomera. Imana haracyariho gutabarwa, we mugabo we haracyariho gutabarwa, we mubyeyi we haracyariho gutabarwa, we musore we mukobwa haracyariho gutabarwa. Nubwo bigoranye, nubwo nta nzira, nubwo nta rufatiro, ariko muririmbyi niwe wuzuye umwuka aririmba ngo haracyariho gutabarwa. Imana ishimwe. Musa none ijuru rigutabare, Musa none ubone kurengerwa nayo, Musa none ubone ubutabazi buturuka kuri yo. Imana ishimwe, haleluya. Reka dusenge rero. Turagushimye, turaguhimbaje Kristo wera. Turagushimye kuko uri umukozi w'umuhanga, tugushimye kuko ugira neza, tugushimye kuko ari wowe bizima byanzwe n'abana b'abana ariko kuri yo byaratoranyijwe. Imana ishimwe. Nyemerera Data twese uri mu ijuru, tubambire amahema dushyigikira. Imana ishimwe. Nyemerera utwagurire imbago Kristo wera. Nyemerera Data twese uri mu ijuru, haleluya, tubone ineza, tubone gukomera kwawe. Taya bini fomini control, haleluya, tabini fo. Turagushimiye kuko uri uwera, turagushimiye kuko uri Jehova Rava. Nta yindi Mana yo kwizerwa, nta Imana yo kwiringirwa. Uko arurira n'uyu munsi ni ku kiri. Rero urakiranuka, umubyeyi yakubonye mu ruhande rwe, umugabo akubona mu ruhande rwe, urubyiruko rukubona mu ruhande rw'Imana ishimwe. Waratubereye, warahatubereye Kristo, utaza kuhatubera Satani aba yaratwishe, Satani aba yaradukuye mu nzira, ariko kuko watubereye maso turacyariho, turacyahumeka. Imana ishimwe. Turagushimiye kuntu wabanye n'igihugu cy'u Rwanda, turagushimiye kuntu wabanye n'abatuye mu mahanga atandukanye. Imana ishimwe, warahabaye Data wa twese. Muririmbyi wuzuye umwuka araririmbye ngo akoze imirimo njyewe ubwanjye ntabasha kumenya. Imana ishimwe, ntari no gushobora. Wakoze imirimo ntari kubasha, wakoze imirimo tutari kubasha, wakoze imirimo tutari gushobora. Imana ishimwe yamamara ibihe byose. Turagushimiye Mana. Nsengeye iyi gurupe Data, nyemerera wishyigikire kuri akagambane k'abadayimoni mu izina rya Yesu. Ushyigikira abavugabutumwa barimo, haleluya. Udukomereze amaboko yacu, amavi yacu yarinde kugenda asukumwa. Imana ishimwe, wongere utugarukeho kandi utugarukeho. Imana ishimwe, utugarukeho nk'uko wagarutse kwa Yayiru mu izina rya Yesu. Uzura ibyapfuye ku buzima bwacu, haleluya. Nyemerera udushyigikire Kristo, haleluya, haleluya. Muririmbyi nawe wuzuye umwuka aririmba ngo wohaye ijambo ararigira. Imana ishimwe. Nyemerera Kristo wera, ugomeze uhereza abantu bawe ijambo, bahereza icyo kuvuga mu izina rya Yesu, kuko Data twese uri mu ijuru, muri uru rugamba turi kurwana, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Hagiye guca umuntu wambaye muri rugamba turi kurwana, hagiye guca umunyamwuka nyakuri muri rugamba turi kurwana, hagiye guca umuntu ukomeye, udakomeye we muri uru rugamba ruguyemo, ariko duhereze gukomera. Ijambo rya niryo ryatubwiye ngo abazi Imana bazakomera, abo ngabo nibamara gukomera, haleluya, bakora iby'ubutware. Duhereze gukomerera muri wowe, duhereze gushikamira muri wowe, duhereze, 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 haleluya. Yesu mwiza, kugufata tukagukomeza, duhereze kugushikamaho. Imana ishimwe, haleluya. Tugirire ni bukomeye cyane bwo gusenya ingo zikomeye, bwo gufata abana bakundanaga n'ababyeyi, abana ntibongere kumvikana n'ababyeyi, ababyeyi ntibongere kumvikana n'abana. Uyu mwaka hagiye guca umuntu wambaye, uyu mwaka hagiye guca umuntu ukomereye muri Yesu Kristo, uyu mwaka hagiye guca ufite imbaraga zo kwihangana, uyu mwaka hagiye mbese kuri iyi Yorodani igiye gucamwo umunyamwuka. Aracyariho gutabarwa, aracyariho gutabarwa. Mugabo we aracyariho gutabarwa. Yesu we, Imana ishimwe. Muririmbyi no wuzuye umwuka araririmba ngo aracyariho gutabarwa. We mugabo we aracyariho gutabarwa, we mubyeyi we aracyariho gutabarwa, we musore we mukobwa aracyariho gutabarwa. Nubwo bigoranye, nubwo nta nzira, nubwo nta rufatiro, ariko muririmbyi niwe wuzuye umwuka araririmba ngo aracyariho gutabarwa. Imana ishimwe. Musa none ijuru rigutabare, Musa none ubone kurengerwa nayo, Musa none ubone ubutabazi buturuka kuri yo. Imana ishimwe, haleluya. Reka dusenge rero. Turagushimye, turaguhimbaje Kristo wera. Turagushimye kuko uri umukozi w'umuhanga, tugushimye kuko ugira neza, tugushimye kuko ari wowe bizima byanzwe n'abana ariko kuri yo byaratoranyijwe. Imana ishimwe. Nyemerera Data twese uri mu ijuru, tubambire amahema dushyigikira. Imana ishimwe. Nyemerera utwagurire imbago Kristo wera. Nyemerera Data twese uri mu ijuru, haleluya, tubone ineza, tubone gukomera kwawe. Taya bini fomini control, haleluya, tabini fo. Turagushimiye kuko uri uwera, turagushimiye kuko uri Jehova Rava. Nta yindi Mana yo kwizerwa, nta Imana yo kwiringirwa. Uko arurira n'uyu munsi ni ku kiri. Rero urakiranuka, umubyeyi yakubonye mu ruhande rwe, umugabo akubona mu ruhande rwe, urubyiruko rukubona mu ruhande rw'Imana ishimwe. Waratubereye, warahatubereye Kristo, utaza kuhatubera Satani aba yaratwishe, Satani aba yaradukuye mu nzira, ariko kuko watubereye maso turacyariho, turacyahumeka. Imana ishimwe. Turagushimiye kuntu wabanye n'igihugu cy'u Rwanda, turagushimiye kuntu wabanye n'abatuye mu mahanga atandukanye. Imana ishimwe, warahabaye Data wa twese. Muririmbyi wuzuye umwuka araririmbye ngo akoze imirimo njyewe ubwanjye ntabasha kumenya. Imana ishimwe, ntari no gushobora. Wakoze imirimo ntari kubasha, wakoze imirimo tutari kubasha, wakoze imirimo tutari gushobora. Imana ishimwe yamamara ibihe byose. Turagushimiye Mana. Nsengeye iyi gurupe Data, nyemerera wishyigikire kuri akagambane k'abadayimoni mu izina rya Yesu. Ushyigikira abavugabutumwa barimo, haleluya. Udukomereze amaboko yacu, amavi yacu yarinde kugenda asukumwa. Imana ishimwe, wongere utugarukeho kandi utugarukeho. Imana ishimwe, utugarukeho nk'uko wagarutse kwa Yayiru mu izina rya Yesu. Uzura ibyapfuye ku buzima bwacu, haleluya. Nyemerera udushyigikire Kristo, haleluya, haleluya. Muririmbyi nawe wuzuye umwuka aririmba ngo wohaye ijambo ararigira. Imana ishimwe. Nyemerera Kristo wera, ugomeze uhereza abantu bawe ijambo, bahereza icyo kuvuga mu izina rya Yesu, kuko Data twese uri mu ijuru muri uru rugamba turi kurwana, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Hagiye guca umuntu wambaye muri rugamba turi kurwana, hagiye guca umunyamwuka nyakuri muri rugamba turi kurwana, hagiye guca umuntu ukomeye, udakomeye we muri rugamba ruguyemo, ariko duhereze gukomera. Ijambo ryanyu ryatubwiye ngo abazi Imana bazakomera, abo ngabo nibamara gukomera, haleluya, bakora iby'ubutware. Duhereze gukomerera muri wowe, duhereze gushikamira muri wowe, duhereze, haleluya. Yesu mwiza, kugufata tukagukomeza, duhereze kugushikamaho. Imana ishimwe, haleluya. Tugirire neza kandi udufashe kandi utwiteho. Ubwoko bwawe n'ubushyigikire, ubwoko bwawe n'ububambira amahema, ubwoko bwawe, haleluya, n'ubukomeze kuko uri umwami. Nasengeraga ubwoko bwawe Mwami nyiringabo, haleluya. Nyemerera Data mwiza, haleluya, udushyigikire, udushyigikire, udushyigikire muri uru rugendo, udukomeze muri uru rugendo, ubane natwe muri uru rugendo, kuko muri uru rugendo biragoye, kuko muri uru rugendo biraruje, kuko muri uru rugendo ntibyoroshye, ariko udushyigikire Mwami nyiringabo, kandi udukomereho, kandi wongere. Wongere udukomereho, wongere udukomereho, komere ku bagabo, komere ku babyeyi, komere ku rubyiruko, Imana ishimwe, komere ku miryango yacu, Imana ishimwe, komere ku rubyaro rwacu, Imana ishimwe, udukomereho, udukomereho, haleluya. Turagushimiye ko kugira neza, turagushimiye ko kugira neza, turagushimiye ko kugira neza, kandi turagushimiye yuko udukomeyeho kandi udushyigikiye, ni mu izina rya Yesu tubisabye, amen. Umuririmbyi niwe wuzuye umwuka ngo mu gihe cyo gusenga amasengesho yacu agera ku Mana Data. Mana ishimwe. Ndabibutsa yuko uyu mwaka ari uwo gusenga, ndabibutsa yuko uyu mwaka ari uwo kubana n'Imana, kuko uyu mwaka harimo ibigoye ngo bigiye kugora umugenzi uwo ari we wese, harimo ibisharira bigiye gusharira umugenzi uwo ari we wese. Ibyo tubona byoroshye nibwo bigiye kuza byakomera. Imana yacu idufashe. Uyu mwaka ni uwo gusenga, uyu mwaka ni uwo kuyikomezaho, uyu mwaka ni uwo gusengera imiryango yacu, uyu mwaka ni uwo gusengera ingo zacu, uyu mwaka ni uwo gusengera urubyaro rwacu, kubera yuko Satani ahagurukanye uburakari bukomeye cyane bwo gusenya ingo zikomeye, bwo gufata abana bakundanaga n'ababyeyi, abana ntibongere kumvikana n'ababyeyi, ababyeyi ntibongere kumvikana n'abana. Reka dusenge, dufatikane umugozi w'inyabutatu, dusenge uyu mwaka tuwuragize Imana muri aya mezi asigaye, dusenge kugira ngo Imana iduhereze amakuru y'ijuru afatika, kugira ngo Imana iduhereze amakuru y'umwaka dukwiriye kugenderaho, kubera yuko urugamba rurakomeye kandi urugamba rurakaze. Abana b'Imana nimuze tubane n'Imana, tubane nayo, idushyigikire, idukore ku maso. Abahanuzi nimuze twongere ibihe byo gusenga, Imana yongere idukore ku maso. Abarondozi nimuze twongere ibihe byo gusenga, Imana ibane natwe. Mbese abavugabutumwa nitwongere ibihe byo gusenga. Umurimo wose waba ukora nimuze twongere ibihe byo gusenga, kugira ngo Imana iduhereze amakuru y'uyu mwaka, kubera yuko uyu mwaka hagiye guca umuntu wambaye, uyu mwaka hagiye guca umuntu ukomereye muri Yesu Kristo, uyu mwaka hagiye guca ufite imbaraga zo kwihangana, uyu mwaka hagiye mbese kuri iyi Yorodani igiye gucamwo umunyamwuka by'ukuri, atari wa wundi w'umunyamwuka ubishakira ku wundi, hagiye gucamo umunyamwuka uri mu mavuta by'ukuri koko, wa munyamwuka uhangana n'ibibazo byose ibyo ari byo byose, kandi yahangana nabyo ari mu mwuka akabitsinda akabishobora. Uwo nguwo niwe ugiye guca kuri Yorodani. Imana idufashe kandi yongere idusubize mu bihe byo gusenga no kubana nayo. Amen, amen. Shalom, shalom.